Ntabwo ari wantutse. Ntabwo ari njye. Ntabwo wantutse. Ntushuke iki kandi ari wampamagaye. Nimba Si ntabwo wampamagaye, none? Mimi, Mimi. buretse nyine twingingane. Mimi, na urajya. Reka twingingane. Mimi, Mureke kurwana mudaterana n'amaguru. Ese ubwo ibintu urimo ni ibiki? Mimi. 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 Tutumve ku manyoko. Cyose ntabwo ari wanjye. Reka nkubwire. Ntabwo ari Reka nkubwire. Umva nyine. Matsiko. None ibi byose Nkubwire. ninde? Witonde. Ibi byose si wowe. Witonde. Nyine byose si wowe. Witonde. Ibi byose si Niwe wowe. wampamagaye. Nimba naguhamagaye, reba ukuntu andumye hano. Nese kukuruma Reba. si wowe biteye. Siga. Nyine buretse Matsiko, buretse nkubwire. Nyine buretse nkubwire. Mwabana mwe muri kubireba. Nyine buretse nkubwire mwana. Asugo uzi ko hariho kamera mwana. Uzi ko hariho kamera. Ngaburetse, ngaburetse, ngaburetse. Buretse nyine nkubwire. Nari nyine reka nkubwire. Ndabizi. Wakoze kose. Oya. Nyine wakoze. Buretse nkubwire. Wakoze kose. Nyine wakoze kose. Reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza wakoze subscribe kuri Kigali Online TV. Nawe utarayikora, ndizera ko kano kanya ugiye kuyikora kugira ngo tujye tubana 5 kuri 5. Mu by'ukuri uri kubona umusore turi kumwe, turacyari muri rwa rugendo rutoroshye, nubwo muri kwandika mu makomenti ngo ngira umwenda umwe, ariko nta kundi, ubabaye azamurira undi, nta kundi byagenda. Ndabeshya? Iyo niko biba bimeze. Ni Matsiko rero, turi kumwe. Ubushize mwaramubonye, mu minsi yashize ari kurwana, namwita wenda nk'umuntu, ntabwo namwita umugore we, namwita nk'uwo bigeze gukundanaho. Hanyuma ni inshoreke yawe? Ufite umugore? Ubwo nose atari inshoreke, nimba umuntu twarabanye akanyirukana, muri make ubwo ni inshoreke, kuko yahise nanjye kandi nahise nenda mushiki wanjye, ntera n'undi inda bita Bera. Ntibasobanurire byose uko Njyewe dore uko mbere y'uko byagenze. mbasobanurira. Dore uko byagenze. Reba, njyewe uriya niwe twabanje kubana, noneho mu kubana aranyirukana mu nzu ye kuko yarancumbikiye. Noneho mu kunyirukana, Mimi, nibwo nahise njyute ntera inda mushiki wanjye. Mushiki wanjye yanga kuneza leta, aho ati ni n'ubundi nitumufungisha nitwe tuzasubira inyuma tukamufunguza. Ubu ari hafi kubyara, ari mu cyaro, ari kumwe na mama. Mama yamaze iminsi ararwaye na trauma bitewe n'ibibazo byanjye. Mushiki wawe? Mushiki wanjye. Noneho undi bita Bera we namuteye inda ndi umutinganyi, sibyo, akumujya ko nzamuhindura ubuzima, byangwa bibana na nyina muri chambrette, biba ati ngiye nzagunda ubuzima muve muri iyo nzu ya chambrette mujye mu cyumba na salon. Namuteye inda, nabo bafite inda nkuru. Yego, numva rero impamvu navuga ko uriya ari inshoreke. Numva n'abandi urumva bose ni abagore nawe urabizi na Safina kaciyeho. Ndabazi bose. Wenda kano kanya tuzakorana wenda ikiganiro twicaye ubiganireho ibyo byose. Aka kanya bari abantu bashobora guhita bibaza bati turi mu biki muri iyi mihanda, muri aya maveni? Ntabwo ari ahantu bicara ngo bakore ibiganiro baganira, ni mu maveni, ni mu biki, turi mu biki kano kanya tugiye? Njyewe ureba nk'uko twakomeje gukora urugendo rutatworoheye kugeza n'isaha, njye ndagira ngo duhige Mimi mpaka tumubonye. Twageze iwabo turamubura. Nibyo rero yashaka gusobanura, twageze iwabo turamubura, nibyo tugiyemo. Agiye mu buhe buryo? Agiye mu buryo bwo kumusaba imbabazi z'ibintu byabaye ubushize. Ngewe yarampamagaye, yarambwira ati musabye imbabazi, nitwaye nabi, nigaragaje nabi. Yagiye gusaba imbabazi, ariko niyemera ko tubana, njye ndi tayari, turabana. Uri tayari ko aguha imbabazi akakwemera ko munabana, mwabana? Cyane rwose, Imana yabigize neza, njye nanatanga n'ishimwe mu rusengero. Kubera ko udashaka kubana na mushiki wawe? Njyewe impamvu nashaka kubana na mushiki wanjye, ureba ni mushiki wanjye kandi tugiye kubyarana. Ikindi ndibaza ati nitubyara, nitubana, tugiye no Tuvuge tugenda. Tugiye kubyarana, tunabane nk'abantu bazaba baza kudusura ngo bagiye kwa mushiki na musaza we. Numva ibyo ngibyo birimo kunira nyine igisebo. Mpamvu rero nanjye nafashe umwanzuro wo guhiga iki. Mushiki wawe se byarabyumva? Mushiki wanjye byo kubana nawe ntabwo arabyumvaho neza nyine tu, kuko ari mu rugo, ari mu cyaro, ariko ibyo ntabwo arabyumva ndetse kuko sindanabimuganiriza. Baturangiye ko Mimi yagiye mu gasantere ka ruguru. Yego. Kuko hari ikintu mbonye. Byabaye Ikintu mbonye. Byabaye amata se n'ibiba amaraso koko. Cameraman, tunga ruguru. Urasa neza. Urantese wose. Urasa neza we. Kwigeze no wampamagaye ngo tujyane. Ya basi ngenda kwinginze kwa nagukubise. Mimi. Wambara ukansuza basi. Mimi. My love baby. Mimi. Mimi wambabaje Uretse njye nkubwire, uretse njye tuganire, ntimwongerege kunkubita nibyo nabwiraga mama. Ahubwo nanjye icyo nkubaza ubundi wasaze. Kuko turi mu bihuru noneho byamfuma. Ugendana n'umusazi cyane nawe ugahinduka nkawe. Mimi ntabwo ndi umusazi. Ivemo uvuga ibintu bitumye tugendana. Iwe uvuga ntunge numbaze. Mimi reka kunsunika. Ikinzanye no kugusaba imbabazi. Mbabarira mu maso. Ntabwo mbikeneye. Mimi wambabariye. Sadu wamviye imbere. Mimi ngereka nkubwire rero ikintu kituzanye. Banza ubwire uyu ave mu nzira mbone mvugane nawe. Matsiko. Munyegera. Niba ukeneye ko mvugana nawe. Uretse ngiye nkubwire mwana Matsiko. Tuye tuba abantu bazima. Usigaye wirirwa uzerera muri quartier nka Rohome. Mimi ikinzanye no kugusaba imbabazi ibyo nakoze. Nje kugusaba imbabazi kuba naragukubise. Nje gusaba imbabazi. Basi umbabare ugire ikigongo. Uca inkoni zamba nk'umubyeyi. Mubyeyi surana nakubyara. Si wambyara ariko umenya ko wavamo umubyeyi kandi uri n'umubyeyi kuko wari wubatse. Imbabazi narazishyinguye. Mimi wivuye warazishyinguye. Imbabazi ziragaruka. Nimba umugabo aciye bugufi. Mimi waretse kunyita ikigo gisheri. Basi ndakwinginze Mimi. Kate man. Mimi none se ubu koko biraza kugenda bite koko tutagiye kubeshya. Reka nkubwire se. Byari ibintu bamaze guhaga man. Mimi ikigoryi nk'iki gihuje amakamera gihuje. Mimi wambabariye basi. Urabona mutipe yuzuye. Watoboye amatwi wateye inda bashiki bawe wabaye umutinganye uri inzererezi uri ikinyendaro. Mimi winyitse ikinyendaro. Nibyo yarabikoze ariko ntago ari cyo cyatuma utakongera kunsunika. Ndakubwiza ukuri. Utakongera kunsunika. Nazikwakiza banza nkubwire se. Kabyirwa inkuru. Zimwakiriza kandi uje gusaba imbabazi. Nta kizima cyamuzana uyu nguyu. None nimba naje gusaba imbabazi ko mwabanaga se. Umeze nk'impeta ikwikiye mu zuru ry'ingurube nta soni. Wowe nagutoboye. Njyewe ndi igitsina gore ndabyemerewe ariko se nkawe. None njye ndi igitsina ki? Ndi igitsina gabo nyine. Kuki mwambara amapantaro? Uri umutinganyi wambaye hari ipantaro urimo mbonamo. Wangegera. Njye ndi umutinganyi tugatingane na bene wanyu. Njye ntabwo nyiri umutinganyi. Wowe? Wambwawe. Aho uviriye mu butinganyi ntiwateye mushiki wawe inda. Nyamaze. Yenye mutesa ni mukuru wawe na ubwo waje gusaba imbabazi cyangwa waje hakoreka kugira Sadu hagiye umukobwa umusaba imbabazi aho bigeze ukumva atangiye kuwukora ku bwonko ku mbamboza. Matsiko Nyamukuru kintu myanga aratakura masuko Mimi Babara nigendere ko nandi mu muhanda wanjye ndimo ngenda. Sadu byose si wowe. Oya nagarenje mushuka ikiganiro wamamagaye nimba naguhamagaye none Mimi buretse nyine twingingane Mimi urajya reka twingingane oya umva mbabwire nahuye nese si mu muhanda ugiye kurwana ngo nahajya ndabwa ndabuhonda Mimi mureke kurwana mudaterana n'amaguru ibintu urimo n'ibitubu Mimi Matsiko mvene ku manyoko. Byose nagara wanjyegera. Reka nkubwire. Umva nyine. Matsiko. None ibi byose ninde? Witonde. Ibi byose si wowe. Witonde. Ibi byose si wowe. Witonde. Ibi byose si wowe. Wamamagaye. Nimba naguhamagaye reba ukuntu andumye hano. Nese kukuruma so biteye nyine. None se kuki ndusaba imbabazi niruzime. Hanyuma sibyo birandeba njyewe. Kubera iki se? Birandeba kuba akose nk'ubu Matsiko. Mani wanga. Mimi wagiye ubundi ukava mu nzira wowe. Matsiko. Reba. Mimi wagiye ubundi wowe. Sadu. Matsiko kari umusazi ko mumuzi. Sadu. Sasa ibintu urimo kunkorera. Wagiye ugabanya ubusazi. Sadu sasa ibintu urimo kunkorera. Reka tuganire. Aho kugira ngo nsabire imbabazi. Tuganire gato. Tuganire gato twitonze. Yego ngegera. Ntabwo ngiye nkubitishije. Rero ukuntu nagowe nanarenganye. Matsiko. Ndebera ko basi nta nzara ze. Nta kibazo na kimwe. Nta maraso arimo kuva se. Ako haje mfunira. Haje mfunira. Se byabura kuza kandi mu Rwanda. Sirangegerera na Romano usike ifite amenyo. Reka nkubwire rero. Nagarwaye sida. Mwabana mwe nkuko mubibonye nta kundi kuntu nari mfite, nta yindi shora nari mfite yo gukora. Matiko urabizi. Wowe ikintu wowe ni wowe nyihamagara umbwira ko tugomba kuzana gusaba imbabazi. Nje ndakwemerera kuza. Imbabazi urazinsaba. Urongera urundwanishije. Utumye ndwana kandi atari ibintu. Nje naje mu kiganiro cy'amahoro. Ibi bintu urabona bigomba kugarukira. Ako se reka nkubwire, ngewe ubwanjye nanjye nabaye nkwarwaye toroma man. Gute ngewe umukobwa nkomeza kumuhendahenda ngapfukama, nkakora buri kimwe cyose ariko akanga kumbabarira man. Gutanga imbabazi ni itegeko. Mfite ikihe kibazo man, ndi mubi. Nyine gutanga ndi mubi ku manyoko, ndi mubi. Matsiko ubu ndakunkubita ndakwica man. Aya reka ibuye, ngareka ibuye tuganire. Nacyo narishyize hasi. Ngareka tuganire. Nyine reka tuganire mwana. Reka tuganire. Ongera nkume n'umutwe. Oya reka tuganire. Reka tuganire mwana. Nyine reka tuganire. Reka nkubwire ukuntu tugomba kubikoramo nyine ibintu birangire. Si ubwo mwabibonye koko? Nkume n'umutwe ubona ko nyine reka tuganire. N'ikindi gihe. N'undi munsi. Narebe nyine utongera kunkorera biriya. Kandi Matsiko uzatuma ntongera kugendana nawe muri ibi. Agende mu ruzi. Wanjye. Siga. Nyine buretse Matsiko, buretse nkubwire. Nyine buretse nkubwire. Mwabana mwe muri kubireba. Nyine buretse nkubwire mwana. Asugo uzi ko hariho kamera mwana. Uzi ko hariho kamera. Ngaburetse. Buretse nyine nkubwire. Nari binyine reka nkubwire. Ndabizi. Wakoze kose. Oya. Buretse nkubwire. Wakoze kose. Nyine wakoze kose. Matsiko, metse mashini hano metse n'ibintu bikomeye. Nsekera man ndabikeneye man. Unambi atabubwanwa nayo narabwigeze man. Ndakura kumanyoko. Jewe ndagukubita nukuri kw'Imana ishobora byose. Utareba ngo napfukamye. Ibintu bamwikoresha. Man utabona ubyimbye gutyo nk'ikibwa gituri ibagiro. Ndi gato ariko nabasumba. Mwabana mwe ndi kuzira kuba nagutaba. Wasetse. Wibihisha wasetse. Guseka se n'ibyo umuntu wese imbabazi. Mimi wari kumera nkaho warakaye nuseke. Uraseka iki birashekeje nkaho narakaye ubundi ndarakara kari ibibazo byawe ngewe birandeba. Hano se muri Ekirene urumva avuga ngo ibibazo ni bya Ekirene. Ibibazo byandenze uraza unseka uraseka amenyo warogeje. Warogeje. Sindi umutinganyi ngo uransekera nsomane nawe. Naretse ubutinganyi uransekera se ngo kinishimye. Gasomane n'impyisi. Urumva kiranutse. Reka nkubwize ukuri. Reka nkubwize ukuri. Reka nkubwize ukuri. Reka nkubwire Matsiko. Nari ubwo kino Gamba. Matsiko kumanyo. Matsiko. Sadu. Matsiko. Nakuniga kumanya. Sadu mbabarira basi. Mbabarira uzongera mbabarira. Uzongera. Reka kuniga. Uzongera. Ntabwo nzongera. Namanitse. Abana mwe ntabwo biba byoroshye. Kikivuna muheto kiza kimpamagare kimbwire ngo tujyane ahantu tugire gute ibintu byose bibaye murabibonye gifasha amabuye kiraniro nayo kiba kizeye ko umuntu wenda nta mbaraga bafite simbizi namwe murabibona ibintu byibereye nta kundi byagenda amanga data nkuko mubibonye babawe nta kundi byagenda nyine sinabona n'ibyo mvuga sinabona n'ibyo ngira byose murabyiboneye mubonye ko nyine ngewe natanze umugabo kuva kare nagize gute nta kundi byagenda mwebwe mumbabarire mukore subscribe like share na comment kuri Kigali Online TV n'abayikoze mu sharing nkuko mubibonye sinzacika intege nzakomeza mugendeho ntago namureka nubwo akoze amabara ameze gutya sinamureka ariko nyine. Ntago nari kurwana nawe, kariya kabaye nk'ako kwitabara, kandi mbonye ko kirutse kigiye. Ubwo wenda kizongera kimpamagaye kimbwire ngo bigende gutya, muzaba mubibona.